mbasuhuze cyane mwebwe dufatanije urugamba rwo kohora igihugu cyacu uyu munsi turibuka itsemba abanyarwanda ku nshuro ya 30 rimaze ribaye buretse ko abanyarwanda bo bagipfana n'ubu ngira ngo kuwabuzuwe byo nta kuba ngo wamupfushije muri iki gihe cyangwa se muri iki gihe ntacyo bivuze uyu munsi ngira ngo inkuru ihari uyu musore witwa Kofi wa buri burengero uyu nguyu nyine wakunda gukorera ibiganiro kuri Rwanda Burundi TV so ubwo rero byerutse n'ubwo twibuka itsimba abanyarwanda abanyarwanda bakomeje gupfa bakomeje kugenda batarwaye bakomeje kugira ibibazo abanyarwanda baracicwa n'ubutegetsi iyo tuvuga itsimba abanyarwanda ni isemba abanyarwanda ryakozwe n'ubutegetsi n'abategetsi cyangwa se n'abari bafite imbaraga ariko abanyarwanda ashobora kuba ku ruhande rwariho rwa leta rwa MRND ndetse no ku ruhande rwa FPR bose burya bari abategetsi kuko bari bafite ibisirikare bafite imbaraga runaka zashobora gutuma bashobora kuba bagira uruhare muri iryo tsimba abanyarwanda uyu munsi rero ndaza kugira ngo nihanganisha abo bose mwese mwavuze abanyu abavuze ababo abafite aho bavugira nimukomere nimuvuge rwose cyane nta n'uwavuza kuvuga inkuru zanyu namwe mudafite aho muvugira nimukomere ariko mu mitima yanyu ndabizi ko muzirikana abantu banyu ndabizi ko mubibuka mu buryo butandukanye bitewe naho muri ndetse n'ibyo muri gukora ndabihanganishije namwe rero bashorera mukagenda nyine musize abantu banyu muri za tuwareta aho inkotanyi zabataye cyangwa se muzi ko ari ahantu runaka babajugunye cyangwa se uko bagiye babajyana izo nkuru ariko mudashobora kuzivuga mwagenda kumve inkuru z'abandi ntabwo byoroshye na gatoya ndabumva iyo tugeze ku bafite aho bavugira n'abatavugira rero ho usanga abanyarwanda bose buryo badafite aho bavugira kuko nibavuga wenda iyo bavuga bafite aho bavugira ni ukuvuga abatutsi bapfuye cyangwa se bafite abo bishwe bafite uruvugiro ndetse n'ibintu bya biri dokimante ariko nabyo sishyashya kubera ko inkuru zabo ni ziba edited cyangwa se ni inkuru mbese ni ubuhamya bwabo n'ubuhamya buba bwateguwe n'ubuhamya buba bwateguwe muri FPR ntabwo ari ubuhamya inkuru bayivuga nk'uko yabaye kubera ko babanza kujya kwishyura muri FPR bakabanza bakayeditinga bakubwira bati ntuvuge ibi ibyo rero ntibiba bikiri ubuhamya nibaza ko nta n'icyo baba bigifashije utanga ubwo buhamya cyane ko ari we tactive iriho ntawe bayifashije mu by'ukuri yabifashije FPR ubwayo niyo yabifashije so rero iyo tugeze ku kibazo cy'abatagira aho bavugira ni nka bya bindi Marco Max yavuze byari nkuna gusubira bati abatutsi nyine bo n'abacakara bo bameze nk'abacakara bo mu rugo abandi bakomba isahani ya sebuja bahutu bakaba muri bakaba nk'abacakara abandi bo mu murima abandi bambaye bishwambagara abandi badashobora kuvuga inkuru zabo abandi badashobora kwibuka abandi badashobora kugira gute abandi nyine bambaye ibirege kubera ko badafite aho bahurira na ba sebuja ariko still bose usanga ari abacakara uyu munsi rero ndashaka kugira ngo muri uyu munsi wo kwibuka twibuke dutekereza kubera ko akenshi iyo tugeze muri ubu bwicanyi cyangwa se muri ibi bihe FPR bishaka kuduhuma amaso ariko tugomba kwibuka dutekereza uyu munsi ni uwo kwibuka dutekereza ikintu igihe cyo gukora reflection urungano ni igihe cyo gukora reflection si igihe cyo guhumiriza tukareba mu by'ukuri FPR MRND amahanga abantu bose bari bafite uruhare muri kiriya gihe ndetse n'abanyarwanda twese muri rusange abari bakuru ariko uyu munsi ndashaka kugira ngo mbabwire ko uyu munsi turibuka FPR turi imbere ariko FPR buri ntibateguye genocide FPR ntibateguye genocide ikoresha MRND nayirayikora MRND kubera ko yari ifite leta yagomba gufata responsabilite nyine mu bwicanyi bwabereye ahantu yakontororaga kuko bari afite leta ifite igisirikare ifite n'abajandarume uko byagenda kose yagomba gufata responsabilite ndabisobanura gutya reka mpere ko FPR yateguye genocide FPR yateguye genocide kubera ko FPR ubundi ugiye kureba kuva kayibanda yafata ubutegetsi abantu bari muri runari batangiye kuvuga ku bintu bya genocide
tsimba abantu tsiba abanyarwanda mwibuka ku genocide ni ijambo ryaje nyuma y'ubwicanyi bwakorewe abayahudi mu Burayi noneho batangira kuvuga genocide genocide rero ntabwo ari genocide nka genocide ahubwo genocide yari genocide nka politiki bari bamaze kubona ukuntu nyine isere abayahudi bakoresha genocide uburyo kiba babasha kugira imbaraga za politiki bagendeye kuri iryo tsemba abayahudi ryabakorewe bagashobora kubaka leta ndetse bagashobora kubikora muri impinite kubera ko abantu batinya kubavugaho kubera ko bavuga bati abantu bavuye mu kaga gakomeye nyuma ari cyo n'igihugu bagire gute ariko murabona ingaruka ziri muri palestine n'amagingo n'aya ngaya FPR rero yari isobanukiwe ikintu cyitwa genocide yageze muri 1994 abacurabwenge ba FPR basobanukiwe n'ijambo genocide bazi n'icyo rivuze kuruta leta yariho ngira ngo ndetse n'ibintu by'ubwicanyi bari babizi kandi birumvikana baravuye mu ntambara barabonye n'umwanya wo gutekereza buryo abantu badafite igihugu abantu baraho ngaho nyine b'impunzi babonye umwanya wo gutekereza no kumenya uko bashobora gufata igihugu n'ibigezweho ijambo genocide rero bari barizi neza ngira ngo murabyibuka za 1992 bakora zero operasiyo z'abakomando mu kwica abagogwe kugira ngo no kubatangira intambara ntabwo bari bananiwe kwica n'abandi baturage bandi basanzwe b'abahutu bari batuye hariya ariko bahisemo bagogwe kubera ko icyo kintu bagarisha kuri ikintu cya genocide bakavuga batereka twica abatutsi bene wacu noneho nitumara kubica ibintu byose noneho tureba ko twaba victime bashaka gukina ikarita ya victime tureba ko twaba victime abakorewe genocide abakorewe ubwicanyi ibintu nk'ibyo mbese abantu bibasiwe ubwoko bwanzwe ubwoko bwibasiwe kugira ngo kandi ngira ngo mukunda kuvuga igihe cyose bavuga uzareba dusinyize mu ngo ba dokiteri iteka bitsa kuri kira kintu cy'abayahudi ngo nk'abavandimwe bacu b'abayahudi ntabwo ari ibintu burya bibaye bipfuye kuva hejuru ngo bipfe guhananduka aho ngaho bafite ahantu biturutse bivuze ngo rero genocide FPR yarizi ikigo ishobora kuyikoresha aha rero ngira ngo nubwo tubabaye kuba twavuze abantu bacu ariko FPR yo ntabwo yabaye FPR yo iri mu nyungu FPR yo iri miracerebra ko yashoboye gutega umutego leta yariho ikora nk'uko FPR yabitekerezaga none babogereye getimasi muri politiki ngira ngo mubona ko nibyo baririmba iyo uvuzanye demokarasi bavuga genocide iyo uzanye uburenganzira bwa muntu bavuga genocide iyo uvuze ikintu cyose uzanye ikintu cyose bahita bavuga ngo genocide twakoreye genocide twagaritse genocide ni ikintu bari bazi neza ko bazagikoresha ngira ngo mwarayibonye ko ni na leta icyo bise leta y'ubumwe imaze kujyaho yaravuze iti nitsemba ariko barabyanga baguma babisunika kugeza igihe bavuze bati none genocide yakorewe abatutsi kubera ko bari bazi ikintu icyo ari cyo ni ngakora bavuga bati none genocide yakorewe abayahudi kujyumva ariko byo biri kirere ati ni genocide yakorewe abayahudi nubwo nicyo kintu bashaka kugeraho bati ni genocide yakorewe abatutsi kubera ko bashaka kugikoresha muri politiki ariko cyari igikoresho cya politiki bo ntabwo bari mu marangamutima yumva rero niba bavuze ngo twebwe ngo mu byunamo abandi babara amadolari so ni ikintu ugomba kumva neza FPR ntabwo ari mu marangamutima ya ngaya ngo genocide yarabaye ngo abatutsi barapfuye FPR ntuza Jean Marie na Gishimana niwe wanditse igitabo aravuga ngo Paul Kagame est sacrifié le tutsi cyangwa se ro FPR est sacrifié le tutsi cyangwa se aba FPR Inkotanyi yatanze ibitambo h'abatutsi kuri iki kibazo kugira ngo igire ku nyungu zayo za politiki hamaze kuba genocide so ibyo rero ngira ngo ni ikintu mugomba gutekereza ntawe nsurikira kwemera ibi mvuga ariko muzasome muzagere musome inyandiko zigiye zitandukanye ngira ngo muribuka Gahima na Dusayidi banditse mu izina rya FPR igihero ntiyashaka kohereza ingabo mu guhagarika genocide baravuze bati abatutsi barapfuye barashize kandi barashize nk'iminsi 30 gusa hari nyuma y'iminsi 15 genocide itangiye so ubwo urumva rero yameze ati yandi yose yasize yarangiye aba batutsi bapfuye muri kiriya gihe ntibagombaga gupfa ntabwo tubapfuye muri icyo gihe ntibagombaga gupfa ni ukuvuga ngo rero FPR yo ntabwo yashaka ibintu byo guhagarika ubwo bwicanyi yaragize amahirwe MRND irangaye abaturage haza nka heritere mu yigisha urwango abaturage birara muri baturanye bo barabarimbura babarimburira imbere ya za RFD za bifotoreza ku mirambo byari perfect ngo umutego FPR yateze
mbese yari mu FPR y'imirasirebura umutego Kagame yari yateze na FPR MRND yari uguyemo. Nuvuga ngo rero byari bisa n'aho bibigize birangiye muri umukino wa FPR wa genocide. Rero hari elema buri idakwiye kwibagirwa yitwa MRND. MRND iri shyaka rya Juvenal Habyarimana ryagize uruhare rukomeye cyane muri genocide, ariko barugira bakinira FPR. MRND ubwayo bakuru ngo MRND yateguye genocide, no MRND ntabwo yari ifite, ntabwo yari ifite ngenge ndebera muri analyse nkareba MRND ntabwo yari ifite ubushobozi bwo gutegura genocide. Burya ino organization cyangwa se ishyaka kugira ngo ritegure genocide ni ishyaka rigomba kuba rishyize hamwe, kuko nyiri ishyaka ari kotorora ndetse rifite n'imbaraga cyane. Iyo rivuga ngo ni ishyaka riyobora igihugu ugomba kuba ufite imbaraga zikomeye cyane, rituma utegura genocide, ukuba ugategura uko uzakora genocide, aho uzajugunya imirambo, uko uzabikavaringa kugira ngo ntibigere ntibimenyekane hanze. Kubera ko genocide, umuntu utegura genocide ntabwo aba ari umuginga. Abazi neza ko genocide ni icyaha kidasaza, ni icyaha cy'inyokomuntu. Ujya kwitegura uzi definition ya genocide, uzi ibyo ari byo, ariko ibintu MRND ntabwo ari ibyo ari byo. Ibintu genocide ntabwo MRND ari ibyo ari byo na gatoya. Ikintu MRND yakoze cyane mu gufasha FPR ni ukudashobora kurinda igihugu. Kurinda igihugu ngo kirinde gikomere, ku buryo nyine ingamba z'uwari wese nka FPR zidashobora kujya mu bikorwa. Ariko ngira ngo mwarabibonye MRND yararangaye, irangara ku gihugu, irangaye ku gihugu, FPR irazira gisenyera kibasenyana. Noneho reaction zaho ahubwo MRND ubundi nta kintu kimwe yakoraga ya planinze, ibintu byose yabikoraga igende kuri reaction za FPR. FPR yasaga nibateza akanyobwa bagahita bagafata direct bagahita kwa muri rwa gakocu. Urabona nk'igihe urabona ntabwo ari uko wenda abantu bo muri MRND batari bazi ko Inkotanyi zizatera, ntabwo ari uko batari bazi ko Inkotanyi ziri kwemfiritira mu gihugu. Ayo makuru yari ariwo n'abantu bose bari bayazi, nabonye ubuhamya bwinshi abantu bavuga bati abantu b'abofisiye b'abaretona bafatirwaga mu Rwanda bari babizi ko bari kwemfiritira. Icyo gihe rero inzego z'ubutasi zagombaga gukora akazi kazo hakiri kare. Ariko umunsi Inkotanyi zateye muri 1990 bafata 1,100,000 by'abatutsi n'abandi bantu babitega ibyitso byazo babakubita muri stade basha kuri parade rwose. Uwo ni umutego wa FPR. Icyo FPR yarwaniraga ibyo kwari kujustifiya, ibyo kwari ubundi kwari kujustifiya ikintu FPR yaje kurekaramo. Ivuga iti abatutsi bararenganye, abanyarwanda bararenganye, kuko baragiye bafata abantu badafite aho bahuriye n'ibyo bintu rwose, bamwe batari bazi n'Inkotanyi, ku buryo ahubwo mu kubafungura bamwe bahise bajya mu Nkotanyi. Ni ukuvuga ngo ako karengane kose kaberagamo wari umutego wa FPR kuzagera kuri turufu ya genocide. Uko interahamwe zashinzwe, uko zabayeho, n'ibyo zakozwe zarimbuye abatutsi, ngira ngo ibyo murabizi. Uko FPR yageze gutya ikava ku murindi ikinjira muri MRND, ngira ngo sinzi sinibuka umuntu umwe nyine umenyari ntuza karenze karake igeze kujya mu nama ya MRND. Nkibaza umuntu akarenze karake ko yagiye mu nama ya MRND batabizi ko arimo. So noneho no mu nterahamwe binjiramo, binjizamo abatekinisiye babo. Noneho bamaze kwinjira abatekinisiye babo, ariko bo banabonaga umwuka uhari, bari bazi ko bazahanura, Kagame yari azi neza ko bazahanura indege, bari bazi uko bizagenda, bari bazi ko igihugu kizaka ko hazaka umuriro. Noneho barangije rwose na MRND ishinga ikoresha ishinga RTLM kirwa bivurimba muze mwikorera imirambo yanyu ejo yari muzima none yapfu. Ni ukuvuga ngo rero ibyo byose byari ntabwo byari mu nyungu za MRND na gatoya, byari inyungu za FPR. MRND yabaye igikoresho cya FPR indirect. So ibyo rero noneho biragenda biba gutyo, ngira ngo intambwe zirashingwa FPR zemfiritira, barangije FPR umunsi yahanuye indege birara mu batutsi barabarimbura. Babarimbura bate? Babarimbura rwose batane, babarimbuza iki se? Babarimbura rwose
ku makamera niyo mpamvuga nti MRND yo ntabwo yateguye genocide kuko ntabwo yategura genocide ngo ujye kurimburira abantu kuri kamera wifotoza imipanga mu muhanda njyewe ndi umwana wanyu nabonye interahamwe nabonye interahamwe ifoto numva nyifite twari dutuye ngo nakusubiramo hari ni mugoroba nice ku hepfo ku mugenderano mbona utumodoka twinshi nari kumwe na papa mbona utumodoka twinshi just kudutoyota cyangwa se turatumodoka twageragamo abapadiri twa Suzuki turiya twari twinshi turi kugenda abantu babyina macumu hari bake ngo nge no gupanda imodoka kukigera ntangiye gutekereza gupanda imodoka hari hake ngiye ko ntabwo numva nge byari byo nk'umwana ariko nabonaga abo bantu ntabwo bagendaga bihishe nta nubwo bagenda mu modoka zavugenewe zari modoka za civile numva ngo bagiye kwica abatutsi bo mukabyaza mukabyaza cyane ni muntu inkuru ariko byari byose abadina n'abatutsi bo muri inkuru ariko nta urumva ni ibintu byakorwaga busazi ibintu byakorwaga busazi ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo umuntu ngo yicere umuntu wateguye genocide nagize amahirwe kugira mu Budage ndeba zira nkambi za Swiss zira nkambi za uburyo ki abana zibateguye genocide bateguye ukuntu bazica abayahudi baragenda bubaka amakambi mu mashyamba bagezeho n'imihanda ya gari ya moshi ku buryo gari ya moshi zavuga mu migi zikagenda direct zerekeza ahantu ku buryo utamenya ko nabo bantu bariyo ngira ngo abantu bamenye ko abayahudi bari gukorerwa genocide n'ingabo z'abasoviyete n'ingabo z'abanyamerika zagiye zigera kuri izo nkambi mbere zikabona ishyano ryabaye ntabwo bari bazi ko ari kuba genocide ntabwo bumvaga ko Hitler ari kwica abayahudi bene uko agenda so nukuvuga ngo rero Hitler yari ategura icyo azakoza imisatsi yabo Hitler ategura uko azabica ategura za gasi chambers ku buryo avuga ati abantu ni benshi sinza barashisha amasasu ngo bishobore ategura uburyo azabica akoresha gasi yubaka ibyumba byabo bya gasi ategura ukuntu azaba kubanza kubakoresha imirimo y'agahato bakamufasha mu ntambara yarwanaga ibintu byose niho uvuga uti uyu muntu ateguye genocide naho MRND yo nta bushobozi burya gutegura genocide bisaba ubwenge kandi bisaba en organisation kuko iri bien organise ntabwo ari kuvuga ngo umuntu wese nka MRND yari meze kuri yarirangaye ngo ashobora gutegura genocide MRND kuvuga ko yateguye genocide ni ukwitiza imbaraga ahubwo MRND yabaye igikoresho cya FPR cyiza mu gukora genocide kubera ko yari ifite ubutegetsi noneho igakora reaction bitewe n'ibyo FPR yakoze nuko nyine ngira ngo murabyibuka bicazo bakatu ngira ngo murabibuka muribuka uburyo abatutsi bajujubijwe hariya ariko byose byari umutego wa FPR ntabwo bisobanuye ko MRND nyivaneho responsibility mwitsemba abanyarwanda oya nta na gatoya ariko nyine yifite ubutegetsi bari bafite ubutegetsi barandwa kurinda bene igihugu barinda kurinda igihugu wakora muri reaction za FPR nko kuvuga ngo rebo urabona nka buriya FPR ipanze guhanura indege yari bizi kwishyanurira aba yari bizi neza FPR yari bizi kwishyanurira aba noneho aho kugira ngo leta yari isigaye imenye uwo mutego uwo ari wo bamwe mu basirikare birara mu baturage ndavuga nk'abari muri kanjepe abandi bakora ibintu twari gufasha FPR abandi bakarebera gide abo baturage za MRND zira mu mazaziti nimuhagurukiye mukore nuko nyine bicira abantu ku makamera nuko nyine bica bene gihugu so nukuvuga ngo rero FPR yo byose wari umukino wayo ikindi FPR yarizi ibintu bya genocide n'ubwicanyi icyo bivuze muzareba abantu bose FPR yishe ntibashobora kubona trust bari bafite umutwe witwa DMI wagendeye inyuma y'ingabo ugenda urimbura abahutu hose unyuze ukaba ari gereka mu byobo by'abatutsi barangije nkara mu mujyi wa Kigali n'ahandi hose bahutu bose bishe bagerekeranyije n'abatutsi bose babajyana mu rwibutso bose babagira abatutsi ngaba abantu bategura genocide bamva icyo genocide ari cyo bazi kwica bapanga kwica arica ntasiga trust ategura uburyo azica ntasiga trust nimwe mwigeze umuntu wa FPR ufite icumu mwigeze umuntu ndavuga ufite icumu uri kuritera umuntu hatwe twarabibonye ko twari mu gihugu ariko ntabwo nta dizo nta code wabona
babikoraga biri aho nyine, ku buryo n'ibintu bari barateguye bazi icyo bivuze. Uyu munsi nubwo twibuka rero FPR irimo iturusha amarira, iturusha kurira, ariko mujye mwibuka ko ni umutego wa FPR, ndetse binatubere n'isomo, tuvanemo isomo uyu munsi. Twibuke dutekereza, twibuke dukora reflexion, dutekereza ko agatsiko kitwa FPR k'amabandi niko kateguye genocide. MRND mu mfasha mwiza muri genocide. So ubwo rero ibyo ari byose, tugomba kumenya ubwenge, tukanamenya icyo tugomba gukora. FPR ni umwanzi wacu, imaze gukora genocide, ibyo ni bya demokarasi yavuga ko irwanira. Ngira ngo murabona ko byaheze nk'amahembe y'imbwa, iby'uburenganzira bwa muntu. Ubu na n'ubu turi kwibuka ababyeyi, ubu ngubu ibikomere ni byose. Ngira ngo mwamura by'umuryango wa murabibona, ngira ngo murabona ibyo. Mwibaza ababyeyi ba Kofi, uyu mwana witwa Kofi muva ko ari bona yari nawe breadwinner mu muryango w'iwabo, none ubu ngubu mubwira uwo mubyeyi. So, abanyarwanda rero baracyapfa, kandi FPR ntabwo ishobora kubahitisha. So ngaho rero ibyo ari byose, niyo message natanga uyu munsi. Mujye nubwo twibuka FPR ibyo ikora byose, mujye mwibuka ko FPR yateguye genocide. Mugire ibihe byiza kandi mugire agatima cy'impinduramatwara. Ciao ciao.